Wampaye icy'uyu munsi? Maze ndagutya ndumva ari sawa. Ah, tugize iruhande. Yeah, this one is from my heart. Mva iruhande, ariko mva iruhande. Kuba cyakwidebeza. I've been through the fire, I felt the rain. Broken so many times, I learned the pain. I was lost in the dark, couldn't see above till you came and showed me love. You held my hand when I was weak, spoke the words I couldn't speak. Every scar began to fade the moment that you said you'd stay. I was done with love before you came. Yeah, this one is from my heart. My last love. Se. Ni byiza. Amakuru yawe? Ni meza. Reba nk'ukuntu wiyongoje ukaza kunsura aya masaha. Ntabwo nshaka gusura aya masaha se. Mva nari ngiye kwiryamira njyewe. Yego. Ngiye kwibuka bamaze iminsi naniwe. Umva namukunze gusa neza se. Cyane ubwo. Aryamye n'ukuntu wadusize. Yewe, buriya iyo ngiye kuryama, sibyo, ndoga, nkakaraba, nkasa neza, nkitegura nyine, nkabanza nkikora aka makeup, nkisiga, umva nkaryama asa neza. Si uyu munsi ko wahindutse? Ese iyo umuntu agiye kuryama agomba gusa neza. Ku buryo uryama usa gutya? Yeee, ubundi hari abantu benshi bajya babyitana, ugasanga agiye mu buriri adakarabye, ugasanga ngo niba agiye kuryama ngo nagomba kwisiga makeup. Ubu se wambaye usize makeup wagisa gasa gutya? Ese wisize makeup? Ego manzi, agatondeka nisize akayapero agasiga, urabona asa gute? Asa neza rwose. Cyane, waza kunkoraho nkumva ni byiza. Uyu munsi wabaye iki? Ukomeje ukankoraho. Bivuze ko utajyaga unanyegera cyangwa umfate, ariko reba uri kumfata. Uyu munsi wabaye iki? Kandi nawe mbona uri kumfata. Yego. Eh? Maze ufite intoki nziza, ese nta rindi bintu? Hano ufite imitoma yatanje, andi makuru se? Reba n'inzara uba waje. Andi makuru nyine. Sha, maze urasa uziko nta biheri urwaye we. Andi makuru? Nta biheri ufite. Eh? Ntabwo ufite ibiheri. Andi makuru se, kuri kumfata cyane noneho byagenze bite? Nese we, ko nta biheri ufite. Andi makuru, ugasengera ushaka ko wambaye karakubwira ngo Ko urusha ibiheri. Yego. Njye urimo uransetsa pe. Reba ukuntu uzi ko ari ubwa mbere umeze gutya, siko? Ndebe na hano inyuma, ndebe na hano. Na hano kunda niko umeze. Yego, ushaka kumfata afata. Eh? Maze imyaka yose tumaranye, bazi ko nta n'indi usa gutya. Urimo urareba niba uyu munsi Ntabwo ari ikibazo. Ndetse ibisanzwe kuba wafata umuntu ukareba ko nta bintu afite, ukareba ko isura isa neza inyereye. Mm. Smile. Si byagenze gute uyu munsi? Ubundi mbere narazaga no kugukoraho no kukwegera, ariko ubu ndimo ndagukoraho uko Kuko nshaka. wankoraho ukomeza ukankoraho. Yego, nka wabaye iki? Cyane. Umunsi wabaye iki? Ese nicyo kidasanzwe? Eh, Gisanzwe pe. Ku buryo ushaka kumfata gutya uyu munsi? Ndi kumva aze nkaguhobera. Eh, oya. Aze nkaguhobera. Ukuri ntabwo nshaka guhobera. Urabizi twiyemeje yuko tutagomba kuzakora. Wazi ko nkuhobera. Ntabwo ubizi ibintu twiyemeje? Nyine wazi ko nkuhobera. Niho Satani azira, kandi turi abakozi b'Imana. Mwese twabanje gusenga. Eh? Twabanje gusenga. Twasenze. Nagusengera ugiye kwinjira hano mu nzu, umuryango nagusengera. Yego. Ubwo se usengera ko nyine ko turaza gukoranaho? Cyane, sibye ko ndi buguhobere se wawe? Yego, Imana yabikweretse. Ntabwo guhoberana ngo ntabirenze. Aya, ntabwo nshaka kuguhobera. Ngomba mbishaka. Ariko Babarira. ubishaka. Babarira. Cyangwa Cyangwa ushaka kunsoma? Oya. Eh, eh. Nshaka kuguhobera. Ntagera nsoma. Nkaguhobera nk'iminota 10. Ngaho nsoma. Kugusoma nyine biraza, nyine kuguhobera. Eh, Nawe utangiye kugira irari. Oya, icyo ntarari mfite. Utangiye kuzana ibyo gusomana. Waba. Kandi njyewe mvuze kuguhobera. Si umunsi wabaye kera uzera gutya twahobera nabwo. Si gutya, gutya wagira gutya nawe ukamuhobera. Ese wawe noneho wabaye iki? Wamuhobera. Ibyo Bitwaye. Ariko wabaye iki? Iyi mico Nawe kutayigiraga, si uzi kuririmba muri korali cyangwa ntabyo? Mbese wamuhobera. Wibagiwe kuririmba muri korali? Wibagiwe kuririmba muri korali? Ariko. Wibagiwe kuririmba muri korali? Ese guhoberana bitwaye iki? Imana ntabwo yagiye ihobera abayoboke bayo? Imana yahobereye Ntabwo abayoboke. biba cyagiye Yesu ari guhobera abigishwa biwe. Siko yabahobeye, wowe nkaba mbona ushaka kuzana ibindi bintu. Njyewe nanshaka ngo reka nkuhobere gusa. Oya, ntabwo nshaka Reka kumuhobera. nkuhobere, reka nkuhobere, mbabarire. Uyu Mbabarire. munsi wabaye iki? Se wamuhobeye? Ntabwo nshaka guhoberana rwose, mbabarira. Ndakwizeye. Mbabarira, mbabarira, ntabwo nshaka guhoberana. Wanze kumuhobera. Ndabona umeze nk'ushaka kunyaka, ariko uyu munsi ntabwo naguha. Wamuhobere. Wapi. Wamuhobere. Oya. Wamuhobere. Oya. Wamuhobere. Oya. Wamuhobere. Ndashaka wamuhobere. Oya. Se wamuhobere, mbabarire. Oya. Ubwo kabaye ikivugo, wambabariye kaze kuguhobera kamwe gusa, ariko reka mbyihorere. Sha wamuhobere. Wabaye iki uyu munsi? Eh? Maze nagusa ndumva ari sawa. Izi iruhande, genda izi iruhande, ariko nzi iruhande. Kuba cyakwibebeza. Waretse Kuba cyakwibebeza. waretse kuntera umutima mubi. Taretse mwibebeza. Eh? Bitwaye. Oya, birakuntera umutima mubi, ndagushaka yuko unkoresha amakosa. Ngaho nari bigenda, ahubwo ugenda. Eh? Genda no wanze kumubura. Ngende njyahera? Genda shatse nakubwiye ngo umubere ukabyanga. Ikintu cyabaye kuri Samusoni. Ni iki cyamubayeho? Delila yaramure, nawe ndabona wigize Delila. Izi bintu yamukoreye, yaramurembeje, uri kumva, ku bwa burembe hafi yo kumurangiza. Arangije, izi ikintu yakoze, hafi no kumurembya, yaravuze ngo: "Imbaraga zanjye zituruka mu misatsi, kuva nabaho ntibarankozaho urwenya." None nawe ndabona wigize. Izi zawe zituruka hehe? Ndabona wigize. Zawe zituruka Nanjye hehe? nshaka kumenya aho imbaraga zanjye se ziri. Yagize Delila pe. Oya sha, nese reka nawe rero ni ukuri kubikomeza pe. Nta birenze, njye nakubwiye ngo mbese tubaje kunsura ushaka kundeba. Yego. Si wambonye? Mm. Nanjye ndakubwiye ngo mpobera, none nkoreke kwigita. Nese ni ugutega guhoberana ni bisanzwe, ko wagira ngo ni ubwa mbere ugiye guhoberana. Ubundi na Samusoni yari umuntu w'umugabo. Mbese wagibyegereje umutima, kandi njyewe ni ibintu biri aho cyane. Nta kundi, ariko Ubaye. urabona nama wa bizu.